Bismillahi wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Ahibati fillah, uhayikum bitahiyati almu'minin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bavandimwe bayislam kazi aho muherereye hose, dutangiye tuyifuriza amahoro y'Imana abane namwe. Muri kumwe n'uvani wanyu Sheikh Musa Habarema, nkaba kuri uyu munsi none mbafitiye umutumirwa tuza kuganira nawe ku bijyanye n'amasomo y'idini, amasomo by'umwihariko ya Qur'ani ntagatifu. Nkuko mubizi, iyi channel Icyizere TV ni channel yanyu, tukaba tubararikiye gukurikira ibiganiro byayo mukanda kuri subscribe ndetse no kunzogera kugira ngo ibiganiro tuzajya dutambutsaho mujye muhita mubikurikirana ako kanya tukimara kubishyiraho. Nta yindi nzira rero ni ugukanda kuri subscribe ndetse no kunzogera munakora share. Ntabwo dutinda, ni mu kanya gato hanyuma tukabereka umutumirwa wacu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Turi kumwe rero na mushiki wacu hano. Mushiki wacu, watangira utubwira bakwita nde mushiki wacu? Nitwa Mutimukeye Khadija. Naam, Mutimukeye Khadija. Umutima kuko urakeye biragaragara. Khadija, kwambaye neza. Murakoze. Ese Icyizere TV yice no warutuyizi cyangwa n'ubwa mbere? N'ubwa mbere nyijemo ariko nayumvaga. Ati n'ubwa mbere ayijemo ariko yayumvaga. Icyizere TV rero ni channel yacu, ariko se ko ntabwo twe twakora ibiganiro byinshi, niyo mpamvu ushobora kuba hari utayizi, ariko uyu munsi ndakeka uri mu bantu bazajya bagenda bayivuga hirya no hino. Yeah. Okay, good. Byiza cyane. Mutimukeye Khadija, watangira utwibwira muri make uri muntu ki, ufite twibwire. Mutimukeye Khadija ntabwo bihagije abantu twibwire. Okay. Murakoze. Natangiye mbabwira ko nitwa Mutimukeye Khadija. Bena mbere turabanza dushime Allah subhanahu wa ta'ala, ishimwe n'ikuzo n'ibya Nyagasani umuremyi wacu. Yashimwe Allah subhanahu wa ta'ala we watugejeje kuri uyu munsi wa none ahangaha, tukaba tugihumeka umwuka w'abazima. Amahoro n'imigisha nibisakare ku wasozereje intumwa n'abahanuzi ari we Muhammadun, Imana imuhe amahoro n'imigisha sallallahu alaihi wasallam. Na mutima ukeye Khadija, watubwira mu rugo nahagana he? Mu rugo ni Masaka. Mu rugo ni Masaka. Yego. Byiza cyane. I Masaka hari abayisilamu benshi cyangwa? Ya, barahari, si benshi cyane ariko barahari bahagije. N'abasilamu beza bakunda idini cyane. Mashallah. N'abayisilamu beza bakunda idini, nawe kandi uri umwe muri abayisilamu bakunda idini. Uyu mwarikazi rero akaba agiye kutubwira ku nsanganyamatsiko ijyanye na Qur'ani ntagatifu, uburyo yayize. Watubwira Qur'ani watangiye kuyiga ufite imyaka ingahe? Yego, natangiye kwiga Qur'ani mfite imyaka 3. Gusa nyine sinabaga nzi ngo ndi kwiga iki. Ngenda niga gahoro gahoro nk'umwana nyine ababyeyi bohereza ku ishuri, kugeza ubwo nangiye kumenya ubwenge, nkajya numva ko nanjye ubwanjye nakijyana ntawumbwirije, bitewe n'ukuntu nakundaga igitabo kitagatifu aricyo Qur'ani. Qur'ani watangiye kuyigira kuwuhe musigiti? Qur'ani natangiye kwigira ku musigiti w'i Masaka. Ku musigiti w'i Masaka. Yego. Ubwo wari ufite imyaka 4?
cyangwa wagiye kwiga Qur'an nyuma y'iyo myaka ine ku musigiti w'i Masaka? Nibyo, natangiye kwiga Qur'an numva ko nyine ngiye kwiga bya nyabyo kugira ngo nyimenye ku musigiti w'i Masaka. Mfite imyaka nk'icumi, yego mfite imyaka 10 nibwo natangiye niga Qur'an neza, numva mbishaka nanabyishimiye. Khadija ni umukobwa muramubona mwiza mashallah, kuki isoni? Okay, Khadija, muri iyo myaka 10 watangiye gusoma ubishyizemo umwete, noneho waba wibuka imirongo ya mbere ya Qur'an waba waratangiye usoma, cyangwa watubwira muri make ni iyihe sura watangiriye gusoma, watangiriyeho? Yego. Natangiye soma suratu Naba'i nyihija kuko nari maze kwiga ijuzu ryo kuba umuntu yabasha kwisomesha muri Qur'an. Ntangira mpija suratu Naba'i nkajya avuga ngo ain fatha mim shad mim fatha ma amma. Uko niko natangiye niga suratu Naba'i. Mashallah, mashallah. Bigenda biza kugeza kuri uyu munsi wa none ahangaha, nanjye mvuga ati ibyo nize reka ngire umusaruro mbitangamo, nigisha abana batoya. Taibe, wenda aho ngaho ho kugera igihe cyo kujya kwigisha turaza kuhagera. Yego. Muri juz amma, mbere yuko tujya kure wadusomera iyo surati amma, wadusomeraho twumvishe uburyohe bwa Qur'an. Ista'idh billah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عما يتساءلون عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون كلا سيعلمون ثم كلا سيعلمون ألم نجعل الأرض مهادا والجبال أوتادا. نعم. والجبال أوتادا، ما شاء الله. طيب، جزء عامة ni kubatazi Qur'ani badukurikiye cyangwa se kubayizi ni ijuzu rya 30 muri Qur'an. Kuki wahereye ku juzu rya nyuma muri Qur'an ntuhere ku juzu rya mbere? Watubwira ni impamvu ki? Impamvu nahereye ku ijuzu rya 30, uriya ijuzu rya mbere rigira aya ndende, bituma kugira ngo umuntu agire n'ubushake n'umuhate wo kuba yakomeza kwiga vuba vuba akanarangiza Qur'an vuba. Ijuzu rya 30 rigira amasura magufi na aya ngufi, bituma rero umwana agira umuhate wo kubyiga kuko ari bikeya kandi ari bigufiya, noneho akazagera kuri ya juzu rya mbere afite ubuhanga bwo kuba yakomeza kwiga Qur'an bitewe n'uko yatangiye yiga kuri aya cyangwa se amasura magufi. Nibyo koko birumvikana ko umuntu ashaka gusoma Qur'an ntabwo wahera kuri surati al-Baqara kuko ifite aya nyinshi ni sura ndende, ariko muri juzu amma yo juzu ya 30 muri Qur'an harimo sura ngufi nka surati al-Ikhlas, qul huwallahu ahad, qul a'udhu birabbin nas. Izo ni sura ngufi. Nibyo niyo mpamvu, niryo banga. Yego. Khadija, nyuma yo kuhifadhi juzu amma, wumvishije ufite noneho ubushake bungana iki bwo gukomeza guhifadhi Qur'an? Yego,
nakomeje nyiga Qur'ani maze guhifadha juzu amma na nahifadha juzu tabaraka. Gusa nyine uko najyaga kwiga abana wenda ndusha nagiraga umuhate wo kubasomesha cyane kugira ngo nabo bagere aho ngeze. ni ukuvuga ngo uracyari umusomyi urakiga Qur'ani? Ndakiga Qur'ani. ubu ngubu umaze gufata amajuzu angana muri Qur'ani? Amajuzu maze gufata ni nka 6. Ni nka 6 urakekeranya? Ni nka 6 ayo nzi neza. uri mu yihe juzu? Juzu ndi gusoma ni juzu ya 7. Ndi gusoma juzu rya 7. Khadija, utubwiye yuko ugeze mu juzu rya 7, mashallah, ni byiza. Khadija, none wadusomera nka surati Yasin byibuze tukumva igisomo cyawe, mashallah? Nta kibazo. dusomere twumve. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin wal Qur'anil Karim innaka laminal mursalin ala siratin mustaqim. Naam. Amagambo meza cyane. Qur'ani uyumva umutima utuje, ukumva uraryohewe, mashallah. Hanyuma utari kumva n'icyo isobanuye, wakumva icyo isobanuye ukumva neza uryohewe, mashallah. Tayibe Khadija, urugendo rwawe rwo gusoma Qur'ani byagutwaye igihe kirekire ndakeka? ubu ngubu ndabona uri inkumi, ugeze igihe cyo kuba washaka umugabo, sinzi nimba ari byo. Abasore ngira ngo mwabyumvishije. Mashallah, abana basomye Qur'ani bafite umuco w'idini, basoma Qur'ani. Tayib, watubwira urugendo rwawe rwo gusoma Qur'ani, inzitizi wagiye uhura nazo? Yego, urugendo rwanjye rwabaye rurerure rwo kwiga Qur'ani kubera imbogamizi z'amashuri. Amashuri nayo abakenewe mu buzima, ariko na Qur'ani ikenewe. Rero akaba ariyo mpamvu wenda naba narize igihe kirekire Qur'ani, habaga ari imbogamizi y'amashuri. Rimwe na rimwe simbone support y'umuntu ugomba kunyigisha akanyitaho, ariko ngewe narifashe nishakamo igisubizo cy'uko ngomba kwiga Qur'ani, nkajya nigira online, bikamfasha kuba nakomeza kwiga Qur'ani. Rimwe na rimwe nkafasha n'abatazi kuyisoma kugira ngo ntayibagirwa. Nibyo. Ya Khadija, watangiye neza, none turumva urimo gusubiza ijambo rivuye kure cyane. Nubwo ufite bimeze gute? Ubwoba bw'iki? nubwo bwa mbere ngeze kuri kamera, gusa nyine bibaho mu buzima. Oya, wigira ubwoba, vuga wirekuye kandi usubize bikurimo, utari nko kubikura ni muri Amerika uri kubikura ni Maka. Asanga ari Maka. Okay, Khadija, watubwiye ko mu mbogamizi wahuye nazo, wagize imbogamizi zo kwiga ni imbogamizi cyangwa ni igisubizo? Dusobanurira abari kutwumva bamenye izo mbogamizi zo kwiga ni izihe. Iyo umuntu rero ageze mu mashuri yisumbuye, bigamo ibintu byinshi cyane, bigatuma nabyo ubiha umwanya kugira ngo udatsindwa, wenda niko navuga. Gusa sibyo nabaga mpugiyemo gusa, kuko ntabwo navuga ngo Qur'ani ndayisiga hasi.
ndayishyira hasi no kuyisoma nayo narayisomaga ariko si cyane. Byageze igihe nyine biba ngombwa ko soza kwiga mfate Korani nsome, ndayisoma. Nubwo kuba wenda nyibuka nuko ngerageza no kuba nakigisha nk'abantu kugira ngo mbashe kuyibuka, nanjye ubwanjye nkayisoma ndi mu rugo, nkasubirishamo nk'abarumuna banjye kugira ngo dukomeze twese kwibukiranya amagambo meza matagatifu. Mashallah, uyu munsi wa none Khadija ni umukobwa asomera Korani, akanayisomesha bagenzi be, urungano rwe, abana bato bari begere basatira ikigero cye ariko bari munsi ye mu myaka, ashobora kuba yakigisha Korani. Ese iyo ubigisha Korani ubigisha mu buryo buhoraho cyangwa se ubigisha umunsi umwe ukazongera kubigisha nyuma y'amezi nk'atatu? Ni uburyo buhoraho bwa buri munsi, bimeze gute? Dusobanurire. Murakoze. Uko navuga ko ari nk'akazi. Hari abana nyine nigisha kugira ngo nabo babashe kuzajya bisomesha Korani, gusa nyine ntabwo bahita binjira muri Korani ako kanya. Hari system ubanza gukoresha kugira ngo abana bakunde Korani kandi bazayisome bayisobanukiwe bayizi. Hari juzu baheraho kugira ngo bajye bamenya gusoma muri Korani. Iryo juzu rikaba ryitwa Aidaturani, rifasha umwana mutoya kuba yamenya kwisomesha muri Korani. Kubera ukuntu nyine nakuze nkunda kwiga Korani, nkunda gusoma Korani cyane, byane kumva ko nanjye natanga umusaruro ku bana batoya bakamenya gusoma Korani. Imasaka iwanyu, utubwiye ko wigisha Qaidatu Nuraniya. Iyo Qaida Nuraniya wigisha, nawe iyo juzu wararyize cyangwa wararihuguwe? Bimeze gute? Warideburiye? Bimeze gute? Wararyize mu ishuri? Dusobanurire kugira ngo abakurikiye nabo bamenye inzira bacamo biga Korani. Murakoze. Twiga twebwe ntabwo iryo juzu twaryize, ariko natwe twize ijuzu ryatumaga nibura umuntu abasha kwisomesha muri Korani. Iryo juzu rero nigisha nararihuguwe, ntabwo nararihuguwe maze kurihugurirwa ndimenye, kuko nasanze ari ijuzu ryiza cyane rifasha umwana mutoya kuba yamenya inyuguti ku zindi, amategeko muri Korani, uko Korani isomwa nta makosa arimo. Wigeze kutubwira ko wiga cyangwa se wize online ku bantu badukurikiye. Online, kwiga online ni ibiki? Kwiga online ni kuba ufite telefone ya smartphone, ukajya kuri WhatsApp ukajya usomera umuntu Korani akakumviriza, yakumva amakosa akagukosora kuri telefone nyine online. Gusa badafite ama smartphone nabyo nta kibazo, bakwiga Korani. Niba badafite abarimu hafi bakiga Korani. Ushaka kugura amayinite kuri ni Nokia, turiya telefone twa dutushi dutoya, wagura amayinite kuko twese ntabwo twabura igiceri cy'ijana cyo kugura amayinite. Ubundi ushaka kubuza umwarimu runaka ukajya we wigurira amayinite ukamuvugisha ati ndashaka ngo unyigishe Korani byibura menye gusoma. Ku giceri kimwe cy'ijana n'agaciro ka Korani inyuguti imwe ukayihemberwa, numva nta kibazo cyaba kirimo.
ngira ngo ubwo buryo bwo kwiga uhamagaye umwarimu akagusomesha Qur'ani, ese koko umunyeshuri bushobora kumufasha akiga akamenya gusoma Qur'ani ntaho afite, nta basics, nta misingi y'ibanze afite? Icyo bisaba, wenda nk'umunyeshuri ashobora kuba afite ijuzu atazi kurisomeramo, niko navuga. Afite ijuzu atazi kurisomeramo, ashobora guhamagara umwarimu kuko umwarimu aba arizi mu mutwe. Navuze y'amayinite y'ijana, si ngombwa abantu bose bafite smartphone. Y'amayinite y'ijana ugura ugahamagara umwarimu akakwigisha ufite rya juzu, birafasha kuko aba arizi mu mutwe. Arakubwira ati reba hano na hano, urupapuro nuru, kuko uba ufite ijuzu cyangwa Qur'ani. Ariko ibyo bikorwa na ba bantu bashaka nyine kwiga Qur'ani koko by'ukuri bamaramaje, niko navuga. Uko ni ugushaka kwiza ko kwiga Qur'ani, kuko Qur'ani ni nziza cyane. Uti ni kwa kushaka kwiga Qur'ani umaramaje. Ubwo arashaka kuvuga ngo ni kwa kushaka kwiga Qur'ani ubikunze, ufitiye urukundo n'ubushake n'umuhate mwinshi ushaka kwiga Qur'ani. Khadija, wahuguwe qaidatu an-nuraniya, wayihuguriwe Masaka, ni online? Dusobanure, turakubaza. Murakoze. Qaidatu an-nuraniya nayihuguriwe kuri online. Numvishije ijuzu rishyashya ryaje, numva afite umuhate wo kurimenya. Se iryo juzu ritandukaniye hehe n'andi majuzu twize? Ndarishaka, ndaribona, bararinyohereza online. Nsaba kukomba amagroupe yigishanya ibyiza akabuzanya ibibi, habamo abamenyi bagiye batandukanye. Fatamo umumenyi umwe ndamubaza ati ese iri juzu waburizi? Na ndarizi, wambabariye se ukamfasha ukarinyigisha? Niko yamfashije, ndaryiga ndarimenya, naryize icyumweru kimwe. Byiza cyane. Ati qaida nuraniya, ubwo ibyo byose wenda niyo ashaka kutubwira. Birumvikana ko hari ubumenyi bw'ibanze afite, ariko nawe akeneye gukomeza kongerwamo imbaraga, harimo no kumenya ibyo asoma uko byitwa. Khadija, none nyuma yo gusoma iyo qaida, koko mu by'ukuri ubona hari icyo yagufashije kinyuranye n'uburyo n'imisomere yawe ya mbere y'uko usomera muri iri juzu rya qaida nuraniya? Yego, kubera ko harimo amategeko ntigeze niga, byamfashije rero kuba namenya neza noneho gusoma Qur'ani, kiriho amategeko kuyandi. Yego nari mbizi ariko bitari cyane, ariko ubu ngubu isura yose nasoma namenya ati ngeze kuri iri tegeko iri n'iri. Uti isura iryo ari ryo ryose wasoma wamenya itegeko ugezeho. Nibyo koko Qur'ani ntabwo ari upfa kwisomera uko umuntu abyumva, ifite amategeko. Ese muri ayo mategeko ya Qur'ani, ko abantu benshi basoma Qur'ani ugasanga no gusoma surati al-Fatiha ni ikibazo, cyangwa se no gusoma qul huwallahu ahad ni ikibazo, qul a'udhu birabbin nas ni ikibazo, ni iyihe nama wabagira? Murakoze. Inama nabagira nuko bagana iryo juzu bakaryiga. Nibamara kuryiga bazabona itandukaniro ry'uko mbere batari barizi nuko ubu ngubu barizi. Bizabafasha kuzajya bisomesha muri Qur'ani neza,
kandi basoma Qur'ani bashiramo amategeko ya Qur'ani, apana gusoma Qur'ani uko wiboneye. Yego. Watubwiye yuko i Masaka ariho mu rugo ndetse unigisha, ese bagusanga mu rugo wigisha online cyangwa se wo basanga mu rugo bimeze gute? Hari abana nigisha online basa nkaho bakuzemo gatoya, hari n'abana batari imyaka 3 nigisha mbasanze mu rugo iwabo, kandi ndakeka bimeze neza, basigaye bazi gusoma kubera iryo byuzu. So numva ari byiza cyane. Muri ibi bihe turimo bya COVID, wowe nta nzitizi byakugizeho yo kwigisha Qur'ani, ubasha kujya kubigisha mu rugo iwabo, bimeze gute? Ya inzitizi zarabaye, ndabona ko nyine Imana iravuga ati nubwo dusoma Qur'ani ariko tujye tunirinda, nimba haje icyorezo ugume mu gace urimo kugira ngo utajya kwanduza abandi cyangwa abandi bo mu kandi gace batakwanduza. Byabaye ngombwa rero ko mba mpagaritse kugira ngo turebe ko kino cyorezo cyagabanuka cyangwa kikagenda burundu, dusaba Allah subhanahu wa ta'ala ko cyanagenda burundu. Ariko nyine ingaruka zarabaye kuri bamwe badafite ama smartphone, abafite ama smartphone twakomeje kwiga, ubu bageze kure cyane, uzanadusure mu turebe. Nibyo kuko ati abafite ama smartphone bageze kure cyane, tuzanabasure turebe. Ese ko ubu ngubu turi kuri channel Icyizere TV kandi hakaba hakiriho izo nzitizi za COVID, nta kuntu twabahamagara kuri telefone ngo twumve kuko kwibyo watubwiye ari byo? Ya byakunda, ariko wenda kubera ko dushaka kuba tutabateguje tugira dutungura. Ya twamutungura nta kibazo, ariko ushobora gusanga kuko amatelefone amenshi ni abana baba bafite amatelefone y'ababyeyi babo, bagiye mu kazi bakaba batarataha, ntabwo mwababona. So ubwo twazafata undi munsi nta kibazo. Okay, ati twazafata undi munsi tutabatunguye. Nicyo cyifuzo cya mushiki wacu Mutimukeye Khadija. Turi hafi kugera ku musozo w'ikiganiro cyacu, tubibutsa gukora subscribe, share no gukanda ku nzogera kugira ngo uko dushyize ikiganiro kijye gihita kibageraho. Mbibutsa yuko ikiganiro ari Qur'ani ndetse no gupromotinga Qur'ani n'abasomyi ba Qur'ani. Khadija, mbere yuko tujya mu kiruhuko, wadusomera undi mirongo nk'itatu ya Qur'ani matayasara yoroshye? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. Twari turi mu karuhuko, turi kumwe na Ukhtana, umushiki wacu, turi kumwe n'umushiki wacu Khadija Mutimukeye, akaba arimo atubwira ibyiza n'urugendo yanyuzemo asoma Qur'ani, ndetse ko bike yamenye muri Qur'ani nawe atabyihereranye ngo abyibikeho, ahubwo yagiye abisangiza abandi. Ese wowe aho uri iwanyu, aho mu mudugudu, umeze gute, bimeze gute? Abo muhura batazi gusoma Qur'ani, wowe ubafasha iki kubyo wabashije kumenya? Ese nimba utari wagira uruhare mu gusoma Qur'ani, ukeka ko uzayisoma ryari? Ahangaha rero tukaba tugushishikarije nawe kuba rwose waba mu bantu bagira ishyari ryiza, bakagira uruhare mu gusoma Qur'ani, babikunze kandi babifite ku mutima wabo.
hanyuma rero mushiki wacu mutima ukeye Khadija niwe uri kuri microphone, reka atubwire ibyiza bya Qur'ani nyuma y'aka karuhuko tuvuyemo. Khadija, watubwira noneho nyuma y'aka karuhuko ibyiza bya Qur'ani, gusoma Qur'ani Imana ivuga cyangwa se intumwa ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam igira abantu iyihe nama nziza kuri Qur'an nabo? Nakoze hari hadithi y'intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam ivuga iti اقرأوا القرآن فإنه يأتي يوم القيامة شفيعا لأصحابه. nimusome Qur'an kuko izavuganira ku munsi w'imperuka babandi bayisomye. Urumva ni igitangaza kuba Qur'an izaza ituvuganira twe twayisomye, namwe mwayisomye, nabariya bayisomye. So nitwige Qur'an kuko izaza ituvuganira twe twayisomye, twayitayeho, twayihaye agaciro ku munsi w'imperuka. Hakaza indi hadithi ivuga ngo khairukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allamahu. Umwiza muri mwe ni wa wundi uziga Qur'an akayigisha n'abandi. Urumva n'amagambo ya Rasul sallallahu alaihi wasallam, kandi ni byiza ko twatera ikirenge muke. Nkaba saba ababyeyi bafite abana bakiri batoya ko bakigisha abana babo Qur'an. Murakoze. Soza utanga nimero yawe ya telefone ndetse kandi unagira n'inama n'urubyiruko bagenzi bawe. Nomero yanjye ya telefone ni 0787119382. Nsoza rero inama nagira urubyiruko bagenzi banjye, usanga kenshi urubyiruko rutita mu gusoma Qur'an cyane, bagashyira imbere ibintu bijyanye n'imiziki, amafilme. Please musome Qur'an, mwumvishe hadisi ivuga ko izaza ari umuvugizi kuri babandi bayisomye, bayihaye agaciro. So nicyo nababwira cyo, nimusome Qur'an. Kandi ntimukavuga ati Qur'an se turayisoma ngo izatumarira icyano ku isi. Yakibamarira ko nangira kimarira. So nimusome Qur'an, rubyiruko tungana, nimusome Qur'an, muve mu byisi cyane, kuko turabisiga tukagenda, ariko nibura Qur'an yo tuzayijyana mu gihe izaba iri mu mitwe yacu, twarayize, twarayihaye agaciro. Murakoze. Naam, mu gusoza nk'uko mubyumvishije rero, nta kindi ndi bwongereho, ngira ngo abyirwa benshi akumva beneyo. Rubyiruko namwe babyeyi, abana banyu ni mu batoze gusoma Qur'an, ndetse Qur'an ngira ngo wayihaye agaciro ku munsi w'imperuka. Umubyeyi ku munsi w'imperuka, hari hadithi numva aho intumwa y'Imana yaba yaravuze ko ngo umubyeyi azambikwa ikamba, hanyuma nayambikwa avuga ati ese ikamba nambitswe nyambikiwe iki? Hanyuma bamubwira, abamarayika bamubwira bati iri kamba uryambitswe kubera ko abana bawe wabahitiyemo kwiga Qur'an, bakayiga bakayifata. Bityo rero babyeyi, abana banyu mubashishikarize gusoma Qur'an, hanyuma muzatahukane intsinzi yo kwambara ikamba ry'abahaye umuco abana babo wo gufata Qur'an mu mutwe. Naam, hanyuma kandi sinasoza ntavuze yuko Qur'an ari umuti w'ibiri mu bituza byacu, mu mitima yacu. Qur'an n'amagambo ya Allah subhanahu wa ta'ala, kuyasoma ni ibada. Atangirwa na surati al-Fatiha, agasozwa na surati Nas. Qur'an igizwe na aya 6236, ikagirwa n'amasura 118
ndetse n'amajuzu 30. Dusoje rero tubabwira ngo mufate Qur'ani umwiza n'uwasomye Qur'ani kandi akayigisha abandi. Mukora subscribe mukanda no kunzogera kugira ngo uko tubagejeje ibiganiro mujye muhita mubasha kubikurikirana. Mwari kumwe n'umuvandimwe wanyu Sheikh Musa Habarurema, niwe wabateguraga iki kiganiro. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. وأفخر بها صرحا ومصدر زيديني أكثر لكي بالنور أظهر ودمت خير غارس يا أجمل المدارس ودمت